Radio umwe munsi turi kuwa gatanu tariki 10 z'ukwezi kwa 11 mwaka 2023. Tukaba twinjiye muri studio za radio umwe n'ubundi tunyarukira mu karere k'imirwano mu rasirazuba bwa Kongo, aho iyi ntambara hagati ya FARDC na RDF M23 irimbanyije. Ibintu ntago bikomeje koroha ku uyu munsi wabo wa kane ndetse no kuri uyu munsi wa gatanu, ibintu ntago byari byoroshye. Imirwano yariri muri Nyiragongo cyane cyane Kibumba, aho hakomeje kuba bombardement, aho rwose barimo kurasa ku birindiro bya RDF M23 ku buryo bugaragara cyane. Muri Masisi naho ibintu ntabwo byoroshye, RDF M23 barimo baragwa no kugira ngo ariko bafata mushaki ku ngufu, ariko byananiranye cyane cyane ko bakomeje guhura n'ibibazo hariya muri za Kirurirwe na Nturo. Ibi ntabwo barimo kuborohera cyane, kuko wazarendo ifatanye na FARDC barimo kugumya rwose gushushubikanya RDF na M23. Agataho ngaho tukaba turi buze kubabwira ko hari umukoroneri umwe wobita Houston watorekeye mu M23, aho bajya bavuga bati banyarwanda banyarwandakazi, ibibazo byahari babona ko kumwe bajya bavuga bati bamwe mu basirikare b'abatutsi bari muri FARDC harimo abagambanyi. Ni nk'ibi byose bibitera buriya mu koroneri nkuriya wa Kibirizi agize gutya agatorekera muri M23, bituma abasize b'abatutsi ayoboraga byumvikana batererwa icyizere, kuko urumva niba ari koroneri ntabuze abamajoro cyangwa abakapitene cyangwa abariyato n'abandi bari munsi b'abatutsi bavuga ikinyarwanda bakagombye bari muri icyo gisirikare yarayoboye. N'iki byose urumva iyo umukuru agiye bitera urwikekwe mu bandi basirikare kandi ku rugamba, ni ibintu biba byumvikana cyane. Nta gupfa kwizera umuntu cyane cyane ko ubakuriye agiye nka kuriya bitera ikibazo. Ariko akarimo abantu bagambanye mu kugenda babona ko ibintu bikomeye, kubona koroneri Houston yageze gutya agatorekera muri M23 bikwereka ko igipimo cy'ubugambanyi kirimo kibananira, bananiwe kugambana, bikwereka ko yageze rwose agahunga. Nuko buriya bavuga ati nanjye bashobora kuba bari hafi kumvumbura, ubungubu akaba yaratorokeye muri M23. Agatonga ariko rero urugamba rurakomeye cyane, urugamba rurakomeye cyane. Tumanutse kuri axe Rucuro, imirwano wazarendo bafunguye intambara rwose ahantu bita Kiringa Murambi, ndetse barakubita bafata Burambo, ndetse hari igice rwose cya Rucuro Centre nacyo kikaba cyafashwe n'abazarendo, aho rwose wazarendo bakubise cyane cyane Kiringa bagafata amateka 27 barabafite barabafunze. Ariko ingabo za Uganda zo muri yase zikaba zifatanyije na 23 bakaba bari barimo banegosiya barabazarendo ngo babahe bashaka no gukoresha amafaranga n'ibiki byose, ariko bazarendo bakaba bavuze bati abo bantu ntabwo tubabaha kubera yuko twabafatiye ku rugamba. Birumva ko ibintu ntabwo byoroshye rero kuba hariya Kiringa mbere ko bafatwa hafatiwe mateka RDF 23 27, birakwereka ko haba haguye abantu benshi cyane, bikwereka ubukana bw'intambara uburyo yari imeze. Bikaba bigaragara ko izi ntambara zimo zirakomera ubwo FARDC na wazarendo muri za Masisi bakomejemo offensive kuri kote Kibumba bombardement zose, mukaba mubona ko na Rucuro wazarendo barimo kwataka bashaka kugira ngo bavanemo iriya Rucuro. Bikwereka ko imirwano mu by'ukuri igakomeza muri ritime irimo, ntabwo nkeka ko RDF 23 mu byumwe bikurikira izaba igifite ubushobozi bwo kurwanira muri biriya bice, izaba yarakubiswe ku buryo bugaragara rwose. Igipimo barimo uyu munsi wihaye ibyumweru 2 kuri gipimo kuri ku muvuduko w'ino ntambara iriho, nabamenyesha ko rwose RDF na 23 urugamba bawe bariho rwakwitwa amateka. Ibi ni ibintu turimo kugenda tureba rero mu by'ukuri cyane cyane noneho ku FARDC, mu by'ukuri iyo nkunze kuvuga ngo kamena RDF barimo barashora abana ba rubanda mu ibagiro,
biri rwose noneho nabibabwiye kuva kera ko Kongo yibitseho umuzigo kandi na Kagame wuzi kabare wawuzi na muganga Mubaraka wuzi barabajenerali ba Kigali bazi ko Kongo yibitseho ikintu twita Air Force intambara bayimuriye mu kirere Kigali barabizi nigeze kubabwira mu mezi ashize ko za drone ziriya za CH4 zakoze tour mu gihugu cy'u Rwanda ebyiri minsi itatu zifata amafoto y'ahantu strategique hose mu Rwanda ashobora kuba ari ingufu za RDF abantu ntabwo bigeze babirivinga cyangwa bemera ibyo nababwiraga wenda bavuga bati Commandant François abarimo gushyushya urugamba ntabwo nashyushyaga urugamba noneho Congo mwabonye ko ejo bundi minsi ibiri ishize Patrick Muyaya ari muri conference de presse yaberetse aba RDF binjira ababereka bacukura indake bari no mu ndake baza no kubabereka noneho kuri side y'u Rwanda RDF irimo itwara mirambo yabo n'inkomere ibyo ngibyo mwabibonyesheje amaso ubu Kongo ni vimaze kugeraho kiri ya kirere cya Kivu kiri survey hari drone de surveillance amasaha 28 kuri 28 ku buryo umu RDF winjiye naho baba bacukurizo ndake baba babareba ari nayo mpamvu umuntu aziriya ndege igihe cyose muzajya mubona Skoy yaje muri operation za drones bazatanze amakuru y'ahantu hari ikiguri cya RDF M23 bo baza baje kubatabira muri za ndake zabo ibyo byo mwarabibonye Patrick Mwera yarabiberetse biri live banyarwanda banyarwanda kazi abana banyu mwababonye mbere yuko ziriya Skoy ziba tabira muri biriya byobo baba bacukuye ngo barishemo mwabonye ko barimo bareba nkaho banazibonye uko ngo hanigeze noneho barimo barabareba igite ubwo banoneho kandi abanyarwanda rero kazi mugomba kumenya noneho Kongo yahinduye umuvuno imipaka yose ya Kongo uyu munsi tuvugana ubu iri kuri surveillance drone zirimo gusurveya umupaka wa Kongo noneho ntabwo bazongera kujya bareka ya matrupe kwa gatubona imirongo ya RDF iva muri za rwore hariya yinjira muri za kibumba hariya bibamanuka mu ishyamba by'ibirunga binjira muri Kongo ubu noneho imipaka yose y'u Rwanda na Kongo hagiyeho za drone de surveillance noneho ntabwo ari za drone de surveillance gusa ni drone de surveillance ariko zipakiye na za misile bishaka kuvuga ko noneho baji crossing umupaka drone zikababona ubundi babarekaga bakinjira bakagira ku misozi za heho za hariya za kibumba murahabona ara hose bakinjira babareba bakinjira mu ishyamba muri parike y'ibirunga bagacukurizo ndake zabo bakinjiramo amakuru akazatangwa noneho sikwezi zikazaza gutwika nyuma ubu noneho faze bagiyeho imipaka iri surveye ku buryo bazajya bahita baba izo drone zirisharije noneho ubu drone zirimo gukora surveillance ku mipaka ku ma axe RDF ikunda kwinjiramo andi batwega buri munsi binjira banipanga bakaza kubarasa nyuma noneho ubu ngubu ikigiye kurikiraho nuko ziri haje drone noneho za CH for ariko noneho ziri loaded zifite amamisile noneho ntibizabatangaza nimwumva bataraverishije umupaka nkari ya Kabuhanga automatiquement bakabarasirwa mu mpaka byo ntibizabatangaze ubu phase FARDC yagezemo nuko ba deploying ama drone mesh marabizi ko harayo bavanye muri South Africa arenga 38 murabizi ya ma drone atwara za misile n'amabombe yaguzwe mu Bushinwa ama CH4 ne kandi zikora na surveillance zifite ama kamera ubu noneho ya mirongo bajyaga batwereka itraverse imipaka ubu noneho bazajya bayirasira mu mpaka bizabatangaze byo mugiye gutangira kubibona Kongo yagiye muri offensive ya defensive bayivuyemo ubari muri offensive banyarwanda banyarwanda kazi binari babwiye mugira ngo wenda ndimo ndacyusha urugamba nabonye confirmation aho Muya yaberetse ama video babahungu ba RDF binjira bagira ku misozi batangira gucukura za ndaki bazihishemo n'ibidomoro nyuma gace ibyakurikiyeho baje kubereka RDF inyuma y'umupaka barimo batwara inkomere n'imirambo ibi ngibi ni muzave ngo ni Commandant François ubushyushya inkuru noneho biri recorded imipaka ya Congo n'ikirere cya Kivu biri surveye amasaha 28 kuri 28
buri movement ya RDF iri controlled ku buryo bashobora no kureba ibirimo gukorerwa hariya za bigogwe za nyakinama mu kigo cya mukamira hariya bari barabasike bari nyuma y'irunga bose n'imbunda bafite ibyo bibitseho Kongo byose irabifite niza kwabwira ngo namezi nk'agashize ko habaye visit Rwanda zira drone CH4 zazungurutse u Rwanda zifata amapica ahantu hari point strategique hari ibirindiro bikomeye n'intwaro za RDF abantu ntabwo babyumvishije narabwiye ngo Faci afite Kagame mu ntoki abantu ntabwo nubu bari babyumva Faci yageze gutyo ejo bundi abwira aba general ati mwirinde ubugambanyi munge nyuma nzabaha insinzi abantu ntabwo iryo jambo barimo kuri kumva ahantu Faci avana iyo confidence na Faci afite Kagame mu ntoki kubera ikoranabuhanga yibitseho bari abana ba rubanda barimo kugwa hariya buri munsi mbabwira amagana magana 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 aka kanya za drone noneho ziri loaded zifite amamisiri hari zitwara amabombe bimwe bajyaga babona bakabanza gutransmeta amakuru cyangwa bakabanza kubareka ngo binjire umunsi wa kabiri bwo baza kubasa wa gatatu biriya byari kugira ngo batange abagabo barabiberetse bababeretse binjira babereka bacukura bari mu ndake barangije babereka barimo babasubizayo imirambo n'inkomere aho twababwiye yama ambulance 19 yatwaye inkomere n'imirambo ibi byose mu murabibona banyarwanda baba general 154 baracecetse baracyarwana za ntambara zo muri 190 batera bya Imana bakajya bavuga ngo ntabahari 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 ariko intambara FARDC gakanye imirwana n'intambara nk'imwe exactement ya abi muri Ethiopia ubwo abatigire bari bamanutse baje gufata Addis Ababa mwabonye ko bari bamuri hafi miliyoni y'abasirikare ku butaka ariko ubonye ko umuntu bita abi yifashishije ariya madrone yaguze mu Bushinwa nyine n'ariya yaguze muri Turukiya mwabonye ko mu by'ukuri Faci umuntu bita abi yazamuye intambara mu kirere agukubitira abatigire bagivinga up nibyo rero Faci nawe niyo modeli yafashe yo gukubitisha umuntu bita Kagame na RDF yiwe yazanyumuye intambara mu kirere aho satellite ayifiteho access abahungu ba Kagame iyo bari inyuma y'ibirunga baba babareba bakinje babareba bakabareka bakaza bagacukura defense zabo bamara kuzuzuza bazirimo neza za drone ziba zibareba neza mwabonye ko zibafata neza ntawe uzahakana ubu ngubu Kongo ifite amakuru yose amasaha 24 kuri 24 n'imipaka irarinze aho binjira babareba baza umubare bakinjira bavuye kuri kote yo mu Rwanda baba banabafite mbere y'iminsi 2-3 bakiri inyuma hariya bakinjira bareba bakinjira ku misozi bagatangira gucukura drone zimo zifata amafoto zibara umwe babiri ufite icyombo nuriya kamanda nuriya ziriya drone zifite ikintu bita definition high definition mwarabyiboneye abanyarwanda za ntambara nababwiye umuntu bita Faci yibitseho imizigo ariko ndabizi ko mu gatsiko babizi ibyo mbavuga bo barabizi kundusha kuko Kagame afite intelligence kundusha afite n'igihugu afite intelligence ariko ibyo nababwiraga no mutangiye kuyibona bya bintu wagira ngo ni movie zo muri Vietnam turimo tureba no twaga tubona Vietnam bacu ku indake nyinshi cyane ari twinshi cyane indege ziza nazo zitwika n'ibyo turimo tureba hariya aho RDF irimo kwinjira abana barubanda tuba tuzi bamaze tuba abakoloneli abamajoro abakapiteni abariyeto n'abasuriyeto na binjira hariya tubareba muri ba bandi batweretse bose baratabwe na ziriya nani ukibaza uti barabajenerali bo mu Rwanda abakoloneli abamajoro bitwa ngo barize ariko ujya nkunda kuvuga ngo bambuye amapeti ya itekisirwa abadoderaho ibyirya birokoroko ngo tugire ngo n'abasirikare koma ushobora gufata umwana ukamuhereza mashini gandi ukamuhereza Tarachnikov ngo niyambuke ajye kurwana na Sikoyi na drone SH4 ipakiye za misile ifite na kamera ikuri hejuru kureba mwabonye ko abana barebaga bari mu zibyandake zabo bareba hejuru barimo babareba Faci yari ikinca se barimo kureba mwereka bati hano ku musozi wa Nyundo hari nka 300 ngabariya deribidomoro dore ufite ubayowe nguri afite icyombo baba bareba bose niyo mpamvu Faci yavuze ati ba generali mu ngi nyuma
insinzi nzayibaza ni ndimo ndibaza aba ba generali aba ba koloneli aba majoro bayoboye zino ngabo barimo gutwara abana ba rubanda intambara barinjira babareba ku isahani bagacukura ibintu izo ndake zabo amadefense babareba bababara umubare sikwezi kazi gatwika noneho faze bagezemo bihinduye umuvuno noneho uhereye umunsi kuwa gatanu ninjira ninjira mwinjira ku manywa ntabwo muzongera ntabwo bari abahungu ba RDF bazongera kubona amashanse yo kwinjira kwa kundi babarikaga bakajya mu misozi hakurya za kibumbare muri virunga muri parike bagabanza gucukura indake n'ibiki byose ubu noneho faci yatanze itegeko ko drone nyinshi cyane ziri loaded zipakiye amamisile amabombo igihe cyose zibonye ya makorone ya ba RDF binjira bagomba kubarasira ku mupaka nuvuga ya mabone murayabona uko ateye uzajya urenga irya borne muzigiye kubibona batinyemo wenda barakrosinga bajya kunyura za bunaganiri ariko naho buriya naho hazafatirwa umuti very soon ariko kuri kote ya za kibumba ariho habangamiye umujyi wa goma igisenyi hariya ikivu cyose bukavu hariya hose hari ahantu hari surveye 2028 kandi gahunda iriho nuko noneho nta gutegereza ngo binjire abanze kujya ku misozi gucukura bagomba kurasirwa bakirenga amaborone ibi ni ibintu mugiye kubona intambara rero yafashe ikindi cyerekezo ku buryo banyarwanda banyarwandakazi muracecetse nibyo ku intambara hamuhabura mu gakeya faci ari ku mupaka kandi ntabwo ari ku butaka ari hejuru mu kirere arimo arabareba ibi murimo mukora byose arimo arabireba kandi intambara yayihinduye ubu buryo barimo bapangamo ino ntambara nibikomezamo buryo ibyumweru bibiri RDF 2023 zaba ari amateka banyarwanda n'abandakazi byose twari babwiye nawe babwiye nti umuntu bitafaci ibitseho umuzigo kandi Kagame yarababeshye ntacyo yibitseho ibi ngibi tuzabireba mureke tubirebe ikibazo n'abana ba rubanda bagumije gupfira mu izi ntambara tukibaza icyo bapfira mu by'ukuri ntushobora kumbwira ngo ufashe umwana umuhaye amashinigani cyangwa umuhaye RPG cyangwa umuhaye AK-47 ngo niyambuke ajye kurwana na drone SH-4 iri mu birometero birindwi ipaki ifite misile irimo ireba ibara ni bangahe bano ntabwo bari bagera mu ijana bombe nyine ntawe nayifusha ubusa reka tube dutegereje hazaze n'abandi bamara kuba benshi ikatanga amakuru siko ikaza mbum igateramo ibi byose ubona ko izi frappe aerien aho zitangiriye mu iki cyumweru murabona yuko wazarendo barimo guprogressa biteye ubwoba ni kubera ikizi irazi gasenya indeke zose abarokotsemo bose bagatabanyika batazi niyo bagana bakaruzinga control ubundi bagahura nabo bazarendo nabo barimo kugenda babakubita nkuko twari babwiye ko kuri front ya Rucuro hariya rwose imirwano yari ikomeye cyane ku munsi wa gatanu aho ikiringa bakubise M23 RDF bakafata amateka 27 aka kanya ingabo z'Ubugande ziri muri EAC na RDF 23 barimo kunegosiya abazarendo ngo babasubize abo bantu ariko bazondoka baba babangiye abo 27 barabafite hanapfuye benshi cyane kiringa irucuru barayifite murambi barayifite ndetse na burambo barayifite n'igice cya rucuro sanga umva ko imirwano imirirukanka cyane umva ko kuri axe rucuro axe masisi naho ntabwo biboroheye barimo barakubitwa biteye ubwoba noneho n'ikibumba ho ibintu biteye ubwoba kuko ni bombardement intense barimo barakubitwa biteye ubwoba kandi noneho on top y'ibyo byose ikintu bita umupaka wa Congo n'u Rwanda ubu rusirive 2028 na za drone noneho atari za zindi za surveillance noneho turimo turavuga drone ziri loaded drone zipakiye amabombe cyangwa za misile ziteguye tubita igihe cyose baba babonye troupe cyangwa za koloni za RDF zambuka iyi ntambara rero urabona ko faci yayishyize mu rundi rwego kuva cyewe yamanuka
azanye message ya offensive ahindura n'umukoordinateri waziri ujye gukoordinatinga ziriya ntambara aho bazanye uriya mugabo mushyashya ukamubona ko ibintu byahise bihinduka ikintu bita saserufe bakize mu kabati uburyo rwose ubona ko izi ntambara zikomeye cyane kandi turimo turabireba aho ngo navuga ngo abanyarwanda nibona akazi nabi babwiye ibi byose ibi byo ntangiye kubabwira nababwiye ibintu by'amadrone ikintu bikura n'ibiki byose ntimwabyemeraga ariko nayo narinze kubivugaho cyane deep mvuga ni igihe kizagera ku ngo ibi biherekere ariko amafilme yose y'ukuntu bari abana b'abanyarwanda uko bambuka ko baraye imisozi bacu kwindake n'ukuntu babatwika n'ukuntu zira drone zigaruka zikareba ku bimeze ari imirambo gusa n'ukuntu zira za kuwa ruje na MS Medecin Sans Frontières bajya guhamba abaguye mu rugoga mu izo frappe yariye n'ibiki byose ibyo byose biri recorded banyarwanda nkabavuga ngo izi ntambara za Paul Kagame zo gushaka kugeza ba imperialiste kuri Kota hari rubaya nkeka ko zitari abagabanyarwanda ariko nkuko bagumije guceceka ayo mvuga ngo nyuma y'ibi byose Kagame na RDF Kagame n'izi ntore kazi zikumya kumushyigikira mwizi ntambara z'uburofa nziti ntambara z'uburofa kubera yuko ari ntambara z'umuntu ku giti cye ni bari aba Kagame ni bari aba Kabarebe ni bari aba General Mubarak bashaka kugira muri za rubaya ariko iyo bageze hariya nyuma y'impfu z'abana b'abanyarwanda abakomeretse badimobiliza abapfuye ntibibuka n'imiryango yabo ariko ba Kagame bo na ba Cyomoro bagumya kwibikaho za miliyari babasahura hari ariko bikitirirwa ubwoko ayo naje kuvuga ngo Kagame ashobora kuba yaritwaje ikintu bita ubwoko ikitwaza abatutsi muri Congo ariko ashaka kubamarisha kugira ngo agere kuri objectifu ya kugera muri za rubaya ibi byose mu byukuri nta nyungu z'abanyarwanda uretse kuzadushyirisha mu kibazo gikomeye cyane nk'uko Fati yabwiye Kagame ati mon frère gutera Congo this time azaba ari ukwishyira akagozi mu ijosi azaba ari ukwiyahura Kagame aramusubiza ngo wazamubaza iby'intambara hari icyabiziho kakanya Kagame yakongera akabisubiramo amwereka abahungu be binjira bakabamwereka bamaze kuri mirambo barimo babateruye babinji babagarura hariya muri kote hakurya mupaka y'u Rwanda niba ko ngeze ku gipimo RDF yinjira bayireba ikipozisiona mu misozi bayireba bakayitwika ikaza no kubereka noneho barimo batwara imirambo n'inkomere kuri side y'u Rwanda ziriya drone ziri mu birometero birindwi buri giri hafi y'ikibumba hariya ishobora kureba iyo uzamutse muri altitude hejuru ukavaringa area nini kuri kote ya Congo ushobora kujya mirometero 50 cyangwa 200 kubera ko kuzamuka ni kureba kure reyo iba ndende ni ukuvuga ko ziriya drone iyo ziri ikibumba zishobora no kureba iri kiriya gice cyose cya kuva kuzagishwa ati hariya hose baba bareba muvuma ukaza donc inyuma y'irunga hose baba hakontrola kandi batigeze bajya muri batigeze bajya mu ku butaka bw'u Rwanda ko za drone nuvuga ko twari tigeze baho na za kamera zabo zazo zifite iyo uko izamuka ibiro kilometero imwe ni koreyo iba ndende aho ishobora kureba nuvuga ko igeze muri kuri za kilometero ibirometero birindwi noneho ibirometero irebamo ishobora gusurveya abare byinshi ni ukuvuga ngo ziriya drone zirashobora gusurveya ibirometero runaka kuri kote ya Congo nazo bikagira hafi hariya za biriya bice byose inyuma y'irunga byose aba bisurve bikwereka ko mu by'ukuri bari abahungu uretse kuba arimo kubohereza ngo bajye kwicwa baba bababonye baba bazi umubare barinjira bakajya ku dusozi ubundi pironale zikaza ikizi uretse uburyo wenda bushobora kubafasha ni ukurwanya uburyo bwa ribelio aho bacamo dutsinda tw'abantu benshi cyane ariko nabyo ntibigikunda kubera ko wazarendo banenye inshishi mu isupu ya Kagame kuko iyo aza kuba ari FARDC igisirikare cya leta cyo kiba kirwana kiri ahantu runaka gifite defense biki byose ku buryo bashobora gukoresheje ribelio bishobora gukunda ariko niyo mpamvu ubona Congo nayo niyo bavuze bati yuma na planaye yankipe na planaye gikino Kagame yazanye ibintu bya M23 ariko ari RDF none na Fati nawe yazanye wazalendo wazalendo rero barwana muri style y'abariya bahungu ba Kagame
ingabo za leta zikaba zihari zapuya aho wazarendo igiye isumbirijwe ingabo za leta kabariho zizama mujya muyibona ko ari gihe yo isumbirijwe batanga makuru ntuza ziriya skills zikaza zigakubita ama defense y'abantu bakomeye ubundi bazarendo nabo bakamva baga progress yego se rapera ko rero faci ntambara iroroshye cyane nabi babwiye mu ntangiriro mbabwire nti uko kurwana defensive kwa FARDC nibyo kuko nkuko nawe yabwiye mu ntangiriro mwaka n'igice birashize nabwiye nti FARDC agomba kurwana mu buryo defensive yirinda kwinjira mu mukino wa Kagame kuko Kagame yashaka intambara yihuse iteza akavuyo abantu batarasobanukirwa n'iki byose ariko nako kurwana defensive kwa FARDC kwatumye yiyoroganiza ibona ibikoresho itanga amaformasiyo bamenya na natile y'intambara barimo barwana baza kwisobanurira imirwanire ya Kagame ibi byose bakabona ko bamumetirije kuko Kagame ntashobora kurwanya intambara igihe kirekire bako faide suryo yakomeje kubarantabiliza muri defensive bigumya guhenda Kagame haba mu mafaranga ndetse n'abasirikare bwa ku rugamba iki nuko ubona ko Kongo igeze ku niveau none no kuvuga ngo twebwe turihagije turi mu kirere tuzajya tucunga dutegereze gusa kinjira groupe zinjira duhonda groupe zinjira duhonda hawe basanze mu Rwanda nta bombe yinjira mu Rwanda ibi byose bibereka ko rero intambara Kagame yanjye kwitsindwa nuko agiye kugumya kwicisha abana ba Rwanda gusaka byose n'umunye mbabwira ngo nyagwa n'abona kazi nubwo mucicutse nongere mbisubiremo umunsi skoy ari ama CH4 zabasuye Kigali nkeka ko bari abajenerali bazavuga hazavamo bazavuga avuga bati izi ntambara zigomba guhagarara umunsi skoy zabasuye nkeka ko hari abakoloneli hari abamajoro bazavuga bakavuga bati izi ntambara zitumariye abana umunsi skoy zizabasura Kigali nko mu rugwiro hari nyeka ko hari abadepite bazavuga bakavuga batabana bacu barashize musiko izabasuye hari Kigali nyeka ko hari abasenateri bazavuga umusiko izabasuye Kigali nyeka ko aba bose bari hanze birwa bashera ishinga cyangwa birwa bakigikira izi ntambara z'uburofa za Paul Kagame n'aba imperialist bashaka kwiba Kongo nyeka ko namwe muzavugaho muri za diaspora shame on you guys izi ntoni ntore kazi zose aho ziri ku isi nimo murabona ikibi kiba bari abana ni bari umuntu bacu murimo mubona Kongo ibabona binjira ni babyara bacu ni bamuna bacu ni bashiki bacu ni abaturanyi ni inshuti zacu ni abantu tuzi ni abantu bafite ababyeyi ni abantu bafite ababyeyi bakomoka ni abantu bafite abagore bafite impinja bafite abana barera barimo barinjiramo bareba bakajya mu ndake bamubareba bakabatwika mu mareba na mayiti cyangwa imirambo bakayigarura mu yireba Kongo irimo arabibereka gutya ku isahani Banyarwanda kandi ngo ngubwo ni njyewe mwanzi w'igihugu cya mwanzi w'igihugu ni Kagame n'ibifobagane byose bigumya kohereza abana ba Rwanda kujya gutwikirwa muri Kongo kugira ngo Kagame na bakabarebe n'aba imperialist bashobore kugera muri rubaya ubundi bizihize umwana we cyomuragure inzu ya miliyari 10 muri California umukobwa we Ange agendere mu modoka miliyoni 800 abara bose bo mu gatsiko bagumye kwigwiza imitungo no kugumya kugura amazu ahenze cyane hanze Banyarwanda mucane kuma Banyarwanda mukanguka kandi nongere mbisubiremo nyuma y'ibi byose Kagame na FPL nyuma y'ibi byose Kagame n'abamukigikiye dufitanye urubanzo murakoze cyane nyakumwe na François nituye mungu kuri radio ubumwe ibiganiro bya radio ubumwe na kadashira ariko tubabwire ko ibi byose nyuma y'ibi byose Kagame na FPL dufitanye urubanzo murakoze Thank you.